Ndabasuhuje ikaze nanone kuri Birakoreka. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hari igihe umuntu aguhemukira akanakwigambaho ati sinakubwiye, kandi koko ufite amashuri ahagije, ufite ibyangombwa bisabwa ngo ubone akazi, uranadepoza ariko bikanga. Mu rugo ni temutemu, ni ugucagagurana, abana basigaye batsindwa mu ishuri, habiki mbese nta hantu na hamwe gihirwe. Se bigenda gute? None umuntu akaza akanakubwiye ati sinakubwiye ko utazigera uhirwa nkihari, kandi kuko ukamagirwa pe. Kubera iki? Kubera wa muntu akanakwigambaho akakubwira ati narakubwiye, ntabwo uzigera uhirwa n'urushako nkihari, ntuzigera ubyara nkihari, ntuzigera ucuruza ngo nguke nkihari, bya bindi byose fata inazi cyangwa se coconut, utayibonye fata ikirayi, fata n'ikindi kintu ushaka icyo ari cyo cyose. Nurangiza wenda nko kubabonye coconut, abo bitagoye kuyibona, uyitobore kuremo ya mazu ya mene, uyamene aho ushaka, hanyuma mu gicuku nijoro ubyuke, hahandi babyuka kuzirika ibyawe ubiziture mu izina ry'Uhoraho. Kandi rega barabizirika bikazirikika, barabikingura neza neza, ewa ugasigara uhagaze gutya gusa. Byuka mu gicuku, nyabuneka tujye tuvana ubute mu buzima. Abanzi nta buzima badushakaho, ubuzima nta bute bafite, barahaguruka barara bicaye. Twe rero nta mpamvu yo kurara twicaye wapi. Byuka mu gicuku rero, ufate ya kukunati, uwandikeho amazina ye yose, kuko umuntu ugukora bino bintu nawe arakuzi n'amazina yawe yombi. Rimwe na rimwe usanga ari n'abantu bo muri famiye zitumvikana, yego hashobora no kuba ari n'abaturanyi, ariko ahenshi usanga ari no mu miryango. Nurangiza wandikeho amazina ye yose n'ikaramitukura, uzamura isengesho, ubwire Imana, uyereka ibyawe byose bifunze, uyereka aho utagihirwa, urugo rwawe ntibikigenze neza, abana basigaye batsindwa, ntukidepoza ngo ubone akazi, nakubonye ntukamaraho kabiri, bya bindi byose ubivuge, ufashe ya kukunati mu ntoki cyangwa se cya kindi kintu wakoresheje cyose. Nurangiza uvuga uti Imana ni wowe wenyine wo gufungura inzugi z'ibyanjye bifungiranywe n'umwanzi, urivuga inshuro zirindwi ku munsi muri rya sengesho, ubike ya kukunati usoze witurize, ubikore iminsi itandatu, umunsi wa karindwi nugera nanone wongere ubikore, ufate noneho cya kintu wakoresheje, ni kukunati niba warayibonye cyangwa se ni ikindi kintu wabonye, uyikubite hasi uyimene biri seriye, ariko kuko nawe rega badukora ibyo bishakiye bari seriye, nta mikino baba bafite, babizirikana ubugome, batongerana ubugome muri ya minsi irindwi uko babyutse batongera. Ndakubwiza ukuri, isengesho ryawe rizabananiza, isengesho ryawe rizabaca intege. Erega senga rya sengesho rica umwanzi intege, senga rya sengesho ku buryo rizamura umwanzi ari gutongera akabura imbaraga. Yes, birakora mu mbaraga z'Uhoraho. Hanyuma uyimene ya cya kintu wakoresheje icyo ari cyo cyose, yaba ari coconut, yaba ari ikindi kintu, nurangiza ugende ubijugunye. Ubuzima bwawe Imana izabuhezagira busubire kuri gahunda. Mwakoze kubana nanjye, kunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Imana ibarinde.